But Riderman na Bulldog bahuje imbaraga mbibona nk'umusaro cyase nkabibona nk'intsinzi kuri hip hop ariko nanone nkagira ubwoba kuri production y'aba producers babakoreye bashobora kuba batazi neza isoko umuziki urwandu ugizwe kano kanya kubera ko dufite aba producers bazi umuziki wa club bazi umuziki wo kumva bazi umuziki buri muntu wese azumva atari umuziki w'abantu bakuze gusa hakaba n'abantu ba producers bakihambiriye kuri gakondo ya 2012 na 2012 akavuga ngo ngiye nari ndenze n'ubu ndacyarenze kandi si yamaze kwihuta cyane niba ukoze bwebwe ikamamara ntago habayeho gutanga giti Bruce the First Ishkevinin Bulldog ntago batanze giti tubonye za waki waki nta giti yatanzwe rero Buda na Bulldog bakena bo gukora imiziki umuntu umwana wafata zumva afata akayumva boss nyirisi bakayumva umusaza duhayira biraya akayumva nituvuge ngo ino miziki ni abantu bakunda Riderman na Bulldog gusa umuziki ukunda ukunzwe n'abanyarwanda w'ingeri zose uzasanga kuri TikTok uzasanga kuri za Instagram uzasanga mu biganza usanga mu Night Club pana ya miziki ya ririko hadiko z'abarapeli gusa kuko isi tuganaho ni isi tafite ivango ni isi keneye ntago uzajyana kuvuga ngo ngende runaka amazi imyaka 18 ndasatira 20 yabiri ngo nzanye indirimbo itrending kandi hari indirimbo yitwa Mirere iri kucyo bigacika nta gitura yatanze ntago kano kanya ntago indirimbo itrending ari kwatanze giti tujye tunagerageza nanone kuganira mu buryo bugaragara indirimbo nzimira ufeteta ubuteta yatanze ye giti yarafite agatunda yarafite kibwebwe Bruce the First yatanze iki indirimbo z'ama hip hop nyinshi zagiye zitrendinga cyane ntago batanze gita ahubwo turebe turajyana iki zakunzwe mu myaka yashize ntago bigezeho zitangira gita nuko zavaye zakoze byose izira ndirimbo yitwa cugusa hari giti yatanze indirimbo yitwa indirimbo za Buda hari giti ajya atanga abantu bakeneye ko isoko abantu bakoze hari akantu wagarutse yo iyo miziki yabo izaterwa nanone na production bayikoreyemo n'aba producer bayikoreye niho nshaka guhita mbaza Venke hariho iyi indirimbo esheshatu ubwo ni ipi ya Bulldog ndetse na Riderman indirimbo esheshatu turazigarukaho mu kanya ahubwo reka tugaruke ku baproducer bagaragaraho nk'indirimbo ya mbere yakozwe n'umproducer witwa Intercity afatanyije na Nox Beat iya kabiri ni Face Boy na Nox Beat iya gatatu ni Nox Beat iya kane ni Dr. Nganji na Nox Beat iya gatanu ni Nox Beat hanyuma iya gatandatu ni Nox Beat na Nox Beat ni Kida Great na Nox Beat byumvikana ko nko ku rugero rwa 60% ni Nox Beat hakiyongeraho First Boy ndetse na Nganji abandi ni amahirwe batanze aba ba producer urabaha amahirwe angana gute yo ku deliveringa umuziki ushobora kuza kano kanyu ugafata umujyi yo icya mbere nka Nox indirimbo nyinshi yakozeho zabaye hit turabizi cyane indirimbo zose ajya kuraho kuva muri Godard Music imwe ya Azizu Pacino indirimbo zabaye nziza cyane Dr. Nganji turamuzi mu ndirimbo z'abarapiri nyinshi zigeze abarapiri bagezweho kuva muri Kenya Trap Drill azikora neza cyane izo ndirimbo zizagenda neza gusa ikibazo gihari ni kimwe indirimbo zizakorerwa marketing ingana gute ntabwo marketing ivuze kwishyura indirimbo cyangwa se izo giti yavugaga hari n'ibindi bibezerekeza nk'uko batangiye kuvuga kuri atangiye kujya mu itangazamakuru akavuga nk'uko Bulldog ajya kuri social media akavuga ati habaye ibi n'ibi n'uruganda rurimo ibi n'ibi n'ibi byose ibyo ndo bizasunika izo ndirimbo nibidakorwa bakiyicarira ntabwo izo ndirimbo zizabahita hanyuma pundi yaba ari nka promo batangije ku giti cyabo uko ari babiri umwe yagiye muri angle yo kuvuga ngo uru ruganda rurimo abahanzi abahashyi kurenza abahanzi bo ni Bulldog mugenzi we bafitanye yipe ari we Riderman nawe ibukuru ajya kwa paparature gavuga ku itangazamakuru nta kintu rimariye hip hop nyarwanda yaba ari umujyo bagiye gufatiraho uzabazungurutsa muri media tour yo kugenda basobanura iyi EP yabo bagiye gushyira hanze n'uburyo bwiza bwa comeback cyangwa se gusasira igikorwa cyabo kubera ko ntago ari abahanzi basanga mu gatwi ko kaga prank ngo bambaye ijipo nka kura kwa Mico The Beast yambaye ijipo arimo aramamaza n'ubunyenyusi n'inanasi ntago uzabasanga cyangwa ngo ahetse umukobwa n'iki yamuhetse umukobwa ntago uzasanga yamuhetse kuri moto cyangwa ngo yabagiye kuri moto cyangwa banyije inda cyangwa hari ibindi oya bo bashingira kuri bya bintu sosiyete n'ubundi bitusha ku mutima kuko babibayemo n'uburyo bwiza bwo kuba baza kugaruka muri impeshyi bakagaruka ariko nanone mu buryo bwa controversial bwo kutumvikana kuko Riderman aza kugaragaza ko giti yatumye hip hop idakinwa budo bakubwire yuko umuziki urimo abahanzi kurusha abahanzi nibyo koko ni ingingo zihari ariko nanone nabo ku giti cyabo bakwiriye kuzana product zingana n'izaba bahashi binyine birengagiza ubuhanzi Riderman yabaye akora Afrobeat
yiyambuye crank iyambura hip hop akora afrobeat akunda Bulldog yagezaho akora imiziki byinitse agashegara karimba ku mutsi randirimbo genda umve remix ya bwebwe ugende umve za genda umve randirimbo shashya Kevin Montana aho jamwe abwira ati ndashaka Messi na umbi ndashaka umwana wa Obama ndashaka Beyonce urumva nyine nawe arimo araza mu mujyonko wa Bruce Melody wo kurimba nyine cyagishego bivuga ngo rero ni buryo bwiza ariko nanone nabo babanze batange product no bazitwikire zinari kuko nibaza na product tuzabavuga cyane abantu bazavuga cyane amatsinda bavuga cyane ariko nujya mu United Club nago zababona hanyuma ngo kubivuga ati nabo ko ari babiri yurebye bagerageje kwiupdatinga no kwupgrading ibintu byabo kugira ngo bagendane nibigezweho ndetse birana ba affecting batangira nabo kuririmba ibishego ariko iyi EP ifite izina rikaka evenke icyumba cy'amategeko icyumba cy'amategeko mu buryo bw'inyandikire mu buryo bw'ubuvanganzo buri literature urumva buzaba bungana butu buremere bw'iyi EP icyumba cy'amategeko urumva banzu rero kwa twese mu mazina y'indirimbo saho ndirimbo yifashisha mu gusesengura indirimbo bw'indirimbo ya mbere twa hip hop yakozwe nka producer in the city na Knox Beat ya kabiri twa miseke igoramye okay. Yakozwe na Kigoroyi. Ni ngoramye cyigoranye. Eh, bitumenyere ko ari Kigoroyi ni bo banse cyigoranye. Na producer First Boy na Knox Beat. Ya gatatu akaba yitwa Amategeko 10. Knox Beat wagafashemo. Ese Amategeko 10 na Amategeko 10. Inje na Vivuye. Ndayitega ku Inje rero na Vivuye. Ndayitega ku Bugiri. Inje na Vivuye. Ndakaba nkubona 4. Mazombi zose zikaba ziri ku muzingo witwa icyumba cy'amategeko cy'amategeko. Ikintu nashimye nuko zakozwe na Knox Beat umwe mu baproducer dufite bazi indirimbo abantu bakunda kumva muziki babahanga bakaba rembuje Dr. Nganji umuntu uzi neza trap na drill abaproducer bandi bashyashya bahaya amahirwe nibo nabo tugomba kumva tushe zaba ariko gye nashimye cyane guha amahirwe na Knox Beat bagaha amahirwe Dr. Nganji hamwe mu revolutionaries dufite mu muziki wo mino minsi babahanga cyane kuko byarashoboka cyane kuri Riderman akoresha Evidex muramuzi indirimbo zikora zijya kumera kimwe muri cyo Evidex n'ikinyuzi aye byarashoboka kujya kwa Traxxeria ahubwo ntago nzi impamvu atagiye kwa Traxxeria kuko nawe numwe mu bagira uruhare muri hip hop n'ikiza kino no hino album tuzahita ari mu cyo nawe Traxxeria n'impamvu ashobora kuba ataragaragaye kuri iyi album rero nawe after album yitwa Inkoni ya Pirato ari marategura Inkoni ya Pirato na album ya Traxxeria izabiriho abaraperi bose bo mu gihugu umuraperi utazasohoka ku Inkoni ya Pirato azamenya ko ari umuraperi so mbere y'uko Inkoni ya Pirato tuzayigarukaho turi ku cyumba cy'amategeko maze tugaruke kuri ati y'ubwayo ntari sending ipati bazagira ntari sending ipati bazagira bikabindi bwo ndaza gushaka kumenya ibyo byose tugomba ariko nyine urumva ibyo ngibyo ni ibintu byabafasha gutuma bakomeza kugira ifasha ariko mu cyanga EP kugomeza kuvuga no gutrendinga apana kujugunya gutyo kuvuga ngo urayijugunya ikindi bashobora kubanza kuyigusha kuri za Spotify na za Audio Mac YouTube kazaza ni bari rizi na kuri YouTube izindi mbuga zizaba zihiye ubukano kandi twakaye tuvuga tugaruke kuri art art icyumba cy'amategeko ngira ngo uri ko na Riderman yicaye ari umucamanza Yambaye n'akanyondo hafunga y'abanyamategeko hanyuma Bulldog uko bigaragara uriya n'umushinjacyaha Bulldog n'umushinjacyaha hanyuma hasi hari ipfungwa irapfungwa ninde yambaye agapfukamunwa ibi bintu bihurira he n'ifungwa rya hato na hato ku baraperi kubera ko abaraperi hafi ya bose b'i Kigali bamaze kugera imbere y'ubutabera cyangwa se gufungwa niyo mpamvu mu ndirimbo nka hip hop ya mbere ntabwo uzaburamo kureka kuri yadi indirimbo ya mbere yitwa hip hop kuko bazavuga bati hip hop twakoze gutya bimeze gutya ikimenyetso cy'ubutabera ikabaho marinette y'umukara ya fime ikabaho umusaraba ikabaho mikro ikabaho na bibiliya karakantu kandi nagake n'inyundo n'inyundo afashe imwe y'abacamanza ya n'inyundo y'abacamanza bazagaruka kwifunga n'ifungurwa rya hato na hato rimaze kugaragara ku barape murabona ifite indirimbo yitwa ngo mu baniga uretse iya hip hop iya mbere izaba ikubiyemo ubutumwa bwa rapper nyine ubuzima babayemo n'iki byose ko benshi baba kandi ubundi hip hop egare ugomba kumvikanisha ko gufungwa bigomba kuzamo yego so ku munsi weje tureke gutatuna uwitwa Venkera azadushakire umwe muri bano bagabo yaba Bulldog
yaba Rider uzamaze kuri ya art unamubaze kuri urimba ntari se patiza ati nanone ariko aga twanze yivuga ariko ati haba hari tutivuga ati umuntu ariko ari wanabazanye wakoze art ati nanone hari kintu imishuri uri kubona ni Bulldog featuring Riderman yego ipi za sokera kwa Bulldog Bulldog kari uba mu bintu bya gihanzi ubanza nyine muzigo baruwe yo bavuze ngo rifata ku mavuta featuring uravuga ati ko abanza ubwo igihangano cyari cyapo ndi nkereke yo punda kanzu burenga Bulldog na Riderman karana kuzaka maswa igihe umuntu andika yibeshye bo ntibabibone sinyeka ko bana bagabo bakwibeshya mu myaka bamaze muri bino bintu kuri ati yawo ariko najo ejo uzabitubwira ejo shatse ntibanabaza bari banabaza bakoze ati arahari hano itwa Mr. Bakame ushobora kumaza vinka kuko ashobora kuba afite ibisobanuro byinshi benzi byabara abahanzi nago yarenze bya nyirabyo kuko ibyo yakoze ni nyirabyo wabimuhaye kuko urumva shiraho ibintu abwira ati akora ibintu bakabyemeza abwira ati ariko urumva ashobora gusobanura uburyo bw'itekinike kurusha uvuga idea gusa za theory nawe wamugereza ahubwo ba nyiri igihangano azabavugishe baduhe theory ya No, duhamagare n'umu artist y'ibibiliya iravuga practical tactics cyangwa se din tako din faso artisanal iri ya bibiliya ashaka wasanga ya mategeko urabona niyi nuza iyi imfungwa kanifite ushusanga ibintu byanditse ari ubutumwa bashaka no kuvuga hariya na wamenye ndi bazabitubwira aho tukora amagambo ariko ubundi bishop iramfungwa ifite ibiki zoominga turebe wasanga bisomeka nago sinzi nabisomeka iri hindirimbo iriho se Asanga bisomeka biryabira kandi hano kuri cyangwa nizirandirimbe sheshatu eh ntariho hari indirimbe sheshatu tracklist hip hop ni tracklist n'ubwo birasomeka nakuntu byaba biro bidasomeka ni tracklist yiyi EP hanyuma se ku ruhande dore ku ruhande rero hari ni minota ira ni minota na masegonda none se none se imfungwa ifashe i tracklist gute nyine kuke imfungwa ifashe i tracklist yose uzabaza bari abantu ngo nyine uzabaza nawe icyo kibazo cyo nabagira inama nyaboneke yo kujya mutwumva mutureba kuri YouTube muzajya musobanukirwa byinshi birenze kubera ko nk'ubu ngo byo turi gusobanura kwifashisha nyine to work no da hano kurandura abona amasegonda amasegonda 33 45 45 yatiriho ibintu byinshi cyane dukeneye kabisa nazamureje namanureye turebe guhamagara abantu bagabo bakadutamo cyumba cy'amategeko 65 cyangwa duhamagare kemozera twumve nimba kemozera mutemo mutemo uritu mufatije mutemo banza utereke ku bruto fano ituma utaho kemo abari tayari numwe mu bagabo babana neza n'itangaza makuru kemo twumve niba twamufatisha hanyuma ku murongo wa telefone namwe mu kanya turaza kuba ibitekerezo mutubwire uku kwifatanya kwa Bulldog na Riderman bagiye kudutama muzingo witwa icyumba cy'amategeko icyumba cy'amategeko murabyumva gute ariko nanone ni mu gihe bimaze nivu navuze ubugambo bwinshi gabaraperi bose bageze imbere y'amategeko n'abanyamakuru b'imyidagaduro tumaze kugera imbere y'amategeko turi benshi namwe se muri icyumba cy'amategeko mwebwe muzi ku mavuta kabisa nanjye nisanze imbere y'icyumba cy'amategeko kubera ibi bintu dukora bya buri munsi ukazira ati arashaka gusenya studio yanjye nakakunda indirimbo zanjye burya iyo na drop in the song arayisebya mumufatire mumufunge none se urazikunda urazikunda ubu bahita batanga uzikunda niyo mpamvu bavuga ngo umugabo mbwa aseka iki imbohe mbere y'amategeko rwose ushobora kwisangayo anytime upfa kuba ubayeho kiri tutabayeho cyane ni inspiration ubwo nanjye umunsi umwe nzongera nyikubitemo undi muzingo nyuma ya fataroji ugiye gutama indi album ze nimara gushyira hanze fataroji ngomba kuzata hanze album ishingiye ku buzima bw'abanyamakuru bakora inkuru bikabagiraho ingaruka urayishyira hanze inshuro zingahe wowe iri yose ni integuza nawe yuzamira nk'iya The Ben imaze imyaka itandatu hanyuma se Bulldog The Ben izasohoka muri uku kwezi fone yanjye igiye kunzimana reka mane nshaka kumwita ahibaze uyu mupundi oya pundi tu niwe mu mazi fata nabi mwebwe murabyumva gute kuba Bulldog ndetse na Riderman bafatanyije bakaba bagiye kuziba icyuho cya hip hop dusanganywe muri iyi minsi cyane ko nanone new generation yagerageje kurwana intambara ikomeye ariko bo bazana hip hop mu buryo bwabo twabonye babu shari ba betray ba stream drip batuzana ikita ikitwa kinya trap tuona ish kevin na bagenzi be benshi cyane nabo badukubita za drill nyinshi cyane n'ama trapish bintu bi mbese bavuga ko ari hip hop ivuguru ijyanye n'igihe ariko nabo aba baraperi ba kera bakavuga ati oya
turacyari mu njyana za kera turacyari ba bandi bashobora gukora injyana y'umujinya dukeneye hard hip hop iri hard dukeneye hip hop iri hard.